wabonaga ko uyu mwana witwa Lamine Ba ashobora kuzana abazikirizi bakabagumana baro cyangwa kanamuvanamo sibyo byo byagaragara ku mupira buzahagarara kubera iki tactico mabakinagamo ntago zamwe favorizaga sibyo no kuba numwa match ya mbere muri APR aho bamucishije na match ya mbere muri abakenyi ntaramenyana nabo aho wavuga ati arasohoka ariko avuga ati nibazana muri amputi uvite mugenzi we munyagana urumva uzakuzana mu communication y'umunyanigeria wundi mu winga urumva wenda biraza kuba bifite injyana uzakumanamo naruboneka wenda cyangwa ni ajiribe na kinini no tamite ya biragenda gutya ubwo icyabaye mutoza APR yahisazana nzota nko kubyo wakoze ryari ku gikombe cya mu marushanwa ya Sekafa final tubona zanye nzotanga kuburuka rwa ruhande rwande rwa Joshua Mutale rwa Rio Gilbert rwa Mutale rwabonyetseho penalty yego tubaze si ruhande ko nubundi ruboneka araje yagiye kuzikufurizo mpande zose sibyo agarutse hagati amujyanye ku ikipe zene nayo gusatira ikaba yakwerekana ibyiza yakora mu marushanwa mpuzamahanga arije kwekina inyuma cyakwiga iyi match yakinaga kugaragaza abakinnyi y'igikombe iyi match yo kugaragaza abakinnyi kubera icyo atabikoze ashaka kudefanda abazanye Mamadusi ni umukinnyi ufite pressing ni umukinnyi muto akuramo Victor Mbaoma avanamo ku Victor Mbaoma yego abenshi baravuga ati ariko ibyo nta nicyo byari bitwaye kuko yarumanya avanyemo n'ibindi kandi n'ubundi nuko aho nta kibazo kubera ko n'uwo Mbaoma nubwo tuvuga ngo pressing nta ni shot yari yatemyeza yego na aho nta ariko nubwo ndi yaje none akajya munsi urumva aho rero icyabaye ikipe yitwa Simba yahise ibona abakinnyi batanamenya no guhagarara mu kibuga batarakora iki gice cya kabiri gitangira kandi nahise mbona Simba yiteretsemo igitego umukinnyi witwa Ruboneka aratamenya ngo njyewe na Ramazani tugiye guhagarara na gute na Dauda yaje gutakira umupira usanga Fernandez muri ako kavuyo umunyeza amari imbere Fernandez yahubuye amaso ahita areba izamu ari kuri shoti rya kure ibintu utashinjanye izamu nibyo bitego nyine nzira atsindwa nibyo yanzira byakure umutunguye ariko ntacyo wamushinja Mediane yariye ni shoti na defense wenda nayo makosa kubivuze kunanirwa guhagarara neza bari bataramenya guhagarara ubushize nabwo bari kibatsinze bari bwikijeza iyo ntuza buri match ya Red Arrows bacishije zaruza nzutanga ananirwa kumenya ahagarara wenda nimero kabiri wabo uribuka bagongana umupira ukagwa muri ax yego nivuga ngo na hano ni kikwereka concentration y'abakinnyi baba bataramenya consume umutoza agiye amaze gutanga n'izi sibyo bahita bakibatsinda icyo gitego kiba kigiyemo nuko Simba itangira no kubona ko igiye kujira umupira APR umutoza wayo niko nawe atangiye avuga ati wenda Simba igiye kugabanya ritme ubwo itsinze igitego nagire kwiga tactique yayo Simba yahise igabanya ritme nabwo banje bazamuka kuri counter attack bihuta sibyo kuri Claude yari amaze kuzamukana umupira baca kuri barafinda bonacha akora atege wafata umuntu baramukubita ikarita y'umuhondo yego kufura nziza iraboneka mire uyu mugabo yapanze yaragiye agira ngo umuntu araza gupasa mu mitwe apanga kamire gato sibyo umuntu nawe arabanza acunga amaso wakunda abantu bose bagiye kurangarira mu mitwe undi nawe ahagarara hagati mu kibuga umuhungu yamumanutse mu ipoto rya mbere ikaraze umupira ikaraze mwiza yagiye kuhagera uburyo umupira ntabwo wujyanisha kuno kuboko kwawe kuri muri iyo kote ujyanisha ku buryo uzarebe bakurutwa iyo ari barebare abanyezamu barebare ko ntabwo urebye inzira n'uburebure bwe kujyana kuno kuboko kundi kuza kuva ku buryo mu gihe bari bamuteye imoso akakuzamura kugera hariya byagorana bisaba n'imyitozo y'abanyezamu batoza abagaridiya bahanga cyane urumva cyangwa za mashini basigaye batoreza abagaridiyo urabibona babigisha kwitupa bitewe n'umupira ahantu buri rero byagobarana byarangiye rero Simba ibona igitego cyayo cya kabiri icyabaye rero Simba yamaze kubona igitego cyayo cya kabiri ibona ko umupira n'ubundi kubera ko imipira yabo bayikurikiye kure ni imipira bari banayo gutegura defense ya APR bayigeragamo kuva kare ariko ugasanga ni defense ihagaze buma icyo bakoze icyo bita position ya baro yo kwerekana ko ari ikipe ishaka kwiga uburyo ikipe ikina mu rugo imenyerana gute sibyo kuri pressure y'abafana ibejera gute irakina pase nyinshi ariko ikoremo na counter attack zishobora gutuma abafana babona ko ishaka kwataka APR nta zindi mpinduka yakoze APR ubwo amaze kurya igitego cya kabiri kuko Ramazani yakubiraga ntacyo yakinaga ndetse azana Lamptey sibyo APR arangije kuzanamo Lamptey ahageze mu gihe akigeramo uwitwa Dauda bahisamo kubita inkokora urumva muri iyo Mediane bagiye gukorana Dauda asohotsemo azamo Luanga ni umukinnyi ushobora guhagarara muri zone ukabona ni umukaseri mwiza ariko umukaseri utihuta kuko no mu makosa ane yakigera mu kibuga yabonyemo ikarita imwe y'umuhondo sibyo mu gukora amakosa yiwe nyine asanzwe kandi mu gihe Dauda
yarinze ava mu kibuga aho ari wakoreye amakosa igenda se ire mu buryo uburyo rero eh nta bundi apel uwitwa Lamti yaraje nyine akakora ka gapiase kiwe ko kuba ruboneka ruboneka kawikaraga akawusubiza inyuma sibyo Ruhanga nawe akawusubiza kuri defense ugo bakaba barawuransha wenda bashaka kuwa umwata kuri imbere cyangwa uwo muwinga witwa nuza wagiyemo umupira wita kurengana uyu witwa Nzotanga bikomeza mu gusimbi komeza umenye umutoza mwemere oya nange mbabaze Lamti ubwo twamufata ko yajemo ajya hagati ajya nk'inyuma y'umwataka se ntago yagiye inyuma y'umwataka n'uruboneka akomeje kugiko Simba hanaganaga pressing Lamti ngo yabaye nkuca ku Rwanda oya yagiye inyuma imbere ya Nuza ya Ruhanga ahubwo ruboneka ko pressing Simba akinaga passe nyinshi imbere ruboneka kagera imbere ruboneka ajya kuba kufasha pressing ukura mwana witwa Mamadusi ntago pressing yari hayi kuryo yari kwikora wenyine urumva Lamti imipira yose wenda bagaba bavuze ngo barambuye niyo babaga bayihaye yayijyana kwa barafinda barafinda yari hasi cyane Roni Das yawujyana kwa Nzotanga Nzotanga kabawugabiye ariko binamazi iminsi kuri barafinda nawe nta bushobozi afite bwo kugumana ngo awujyane uya kugumana kugumana nuvanga ari mu kiyo uri muri position nziza sibyo ntabwo yawutanga Lamti ntabwo ari mu kiyo kugumana bari umwanya munini wo gucenga uwe akora tushimwe sibyo nuvanga iyo tushimwe yareba guhagaze neza uya guhagaze neza ukagusubiza muri inyuma cyangwa se bakwita pressing ukabuteye umukinyi ugiye kurengura mukanya Simba kabya wisubiranye nibyo byabarangaga umutoza ageze ku munota 84 niyo Simba ntabwo uburyo bwari bwishi yari yerekana nakuvuga ngo imipira ibiliyoni yateye mu izamu nagiye muri highlight kabisa Simba nta mashoti menshi yateye na statistics zigaragaza ko shot on target ari cyo tuguza ari ikibazo turi buze no kuvuga nyine ko ari amasomo APR bivanye hariya tugira ikibazo gikomeye cyane za Simba zimaze kumenyera gukina imikino mpuzamahanga icyo nicyo kintu yanurushije imikino mpuzamahanga rero niki si ngombwa kujya kwijajaba ngo urema n'uburyo ni ngombwa ko amahirwe bibyara umusaruro yabyaza umusaruro noneho ukamenya n'icyo kujera abafana biwawe batagenda bakubuwinga babwira ariko nubwo utsinzwe ni bahura sibyo se sibyo tuza kugaruka nibyo bya Rayon Sport Rayon Sport irakina ariko azamu yikabizi ko icyo kintu n'amukeneye n'igitego yego ubwo rero dukeneye kwigira cyane kwimenyereza kujya gukina imikino ubwo rero aperi abenshi baravuga ati bano mutoza Simba ubwo niki yabana Simba arasimbuje pe ariko abo ba Joshua ibavanga yarifite ibitego urumva Simba yarasimbuje era kuri uretse ngira ngo uyu mudefense ukira kuri kabiri no wagumyemo urumva abandi yafi yabose numwaxe umwe ubwo ni Chemaroni wasigaye abandi bose ariko urumva yo ni ibirori yateguye byo kwerekana abakinnyi n'abafana bakeneye kubona abakinnyi babo ariko n'ibitegerezo icyo mbaza kuko nka jangwa natubwira ati wo dipati ni wa muntu ubwo rero nyine kamujyane nyine kamujyane nabura busatsika ubonye bwa koloneli bwa APR bwagiye bubonekamo no Odibo agiyemo APR yateye kona ebyiri urumva Simba enye urumva nuvuga ngo uyu mukinnyi yaraje aza basi tuzi ko agiye kumucisha ku ruhande ko yahise avanamo kajeje asubiza Nzotanga kuri kabiri tuzi ko agiye kumucisha ku ruhande rw'uwehe rw'iburyo nk'umuwinga ugezwe kuri za winga za munyembosi bakina kuri abazanyemo nde tuguma Arisene Tuyisenge yego tujya ngo wenda arajya ku ruguru kwa barafinda ko nawe yaramukuyemo naho umutoza sizo taktike ziwe ahubwo yahise afata wa wundi wihuta yabonaga gushobora no kugora hariya aba mujyanye ku ruhande rw'ibumoso Odibo se mu gihe baranoza uyu mukamwe arashaka ko amujyana kuri karindwi se kuri karindwi kuko niyo akina si cyane sibyo niyo ubona ko yihuta cyane ariko n'ahandi yarakinye nyine ubona ko yihuta nubwo burya gucengera mu kuguru kwawe rero ndasi umupira ugezweho ngubu umunimero kabiri kenshi abakureba cyane urumva ubwo byarangiye uyu mukinnyi agiye aho ngaho niho ubona ko APR yatangiye guhimeka na Simba ibona ko hariho difference y'umukinnyi ujemo bamukoreye amakosa atatu cyangwa yaryo yaranenze n'atatu ko buri kanya baramutegaga babonaga basiga bagahita bakubita hasi yego bagakurura urumva nizo koroneri ukabona shose koroneri zivuyemo uyu mukinnyi niwe wabonye ko afitumye APR igira stabilite na n'uyu nguyu wavugaga Lamti atangiye kubona umukinnyi ashobora kuvuga ati uyu niwe nakongeza baro kuko ashobora kugira icyo ayikoresha kizima hari n'umupira wa kare rwose witwa Lamine Ba awusubizaho utari ngombwa nk'umwataka yagomba gushaka gushota izamu cyangwa se agahereza Mamadusi kuko Lamine Ba ntiwatubwiye ko Mamadusi awohereza hatari ngombwa hari n'undi mupira wavugaga witwa Lamti yabonye we ni umudefense yarashotaga rigiye kubita kuri file yo ku ruhande urumva so mu nshamake ndumva match ariyo match rwose muri make nuvuga ngo
APR rwose ikikwereka ko abakinnyi bayo bashya kutabashyira mu kibuga ngo tubabone nacyo ni ikindi kibazo kigiye kuba. Icyo rero nicyo tugiye kujyaho. Leonidas twari twavuze tutereka tubanze twumve match uko yagenze. Ese abo bakinnyi kudakina Leonidas byabazwa umutoza Ariane yagiye ageze ajya mu nuza ariko Suwane ku minota 90 burumva nta ngo bamushishe no gusoza. Aha Leonita turabibaza umutoza ya urumva twavuze nka Simba twawe tuti batanu barakinnye kandi yo Simba nta match za competition yakinnye nyinshi apera bo ngabo byibuza bamwe bagiye banakina imikino barimo baramti cyangwa ni cyakindi cya fitness mutangaza yavuze itarazamuka turabibaza nde kuba abakinnyi bacya batarakina cyangwa n'uruhare rwabo nabo bataraza mu rwego turabibaza nyine umfasha turabibaza wabaguze nuko badashoboye impamvu umutoza atababanza none se waba uri umutoza wowe abakinnyi bakaba bashoboye ariko hari umutoza ari umukinnyi abashoboye umutoza namukinisha yewe Leonidas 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 moya ninge babajije sai subise ku buryo Faustinho abakinnyi barindwi bose wabanzamo babiri abandi batanu bagasigara iyo ngiyo ukavuga ngo Leonida nubwa mbere wose yanga nubwa mbere wumvise abakubaza uwo mutoza tuvuga ko yanga bata abo batoza abakinnyi batanu kuki se Dawuda mubanzamo kuki se yabanjemo wowe undi harya twavuze n'indi wundi wari wabanjemo kuki yabanjemo uri Lamine Ba kuki yabanjemo uri nuko aribo bashoboye nta kindi amatangaza nawe uratubwira cyangwa wenda abandi nuko batarakora batarakora imyitozo myinshi Faustinho njye ari kuntu mbibona ikipe ya APR Football Club ibyara nakose cyane mutangaza kutujyana kuri game abanje kugira ngo abanze tujyane kuri game hanyuma tuze kugera kuri icyo kibazo cy'abakinnyi ikibazo cy'abakinnyi ikipe ya APR FC nyimona mu buryo nka butatu impamvu batagaragara mu kibuga kandi ari abakinnyi bashya icya mbere sindi buke kure kintu Leonidas yaravuzeho ariko ngenda kizana muri ishusho ngari ikipe ya APR Football Club kuri iki kintu cy'abakinnyi bashya n'uyu mutoza adakinisha guhera muri Sekafa twagiye tubigaruka kenshi tuvuga tuti Sekafa yari igihe cyiza cyo kwerekana abakinnyi bashya kugira ngo nibura anareba urwego rwabo ndetse n'abafana banareba urwego bariho cyari cyo gihe cyo kubakinisha ariko byaje kurangira bitabaye iyi game nkuko nabo bikomoje bavuga ko ariyo game ishobora kuba yari kumuha amahirwe menshi yo kugira ngo n'ubundi ntago ari finali nta kintu yahataniraga cyatari kidasanzwe ko ari kugira ngo yongere abe babana ariko nanone ntiyabakoresheje ngera nkabibona muri ubu buryo ni umutoza w'ikipe ya APR Football Club wazaniwe abakinnyi cyangwa se waguriwe abakinnyi abona batari ku rwego akeneye icyo ni kimwe icya kabiri bishobora kuba atari n'ikibazo cyo kuba umutoza atabona bari ku rwego akeneye ahubwo hakaba harimo n'akantu gakomeye cyane wenda rimwe na rimwe no kuvuga byabiguye ariko tugomba kuvuga ugasanga abakinnyi baraguzwe ariko bagurwa mu buryo bwa bawura kwa kundi tujya tugira gutyo ugasanga bakweretse ama highlight y'ibintu bitabaye bagenda baterateranya utuntu nka miliyoni tukavamo highlight nzima mu ncamake nawe ntabwo wemera urwego rw'abakinnyi umara no hantu bikomereye ahubwo ugasanga n'abakinnyi noneho umutoza ubwe baramubwira bati nyabuneka tabara utashyira mu kibuga ukaba duteje fanakiri kari buretse gato buretse bukinisha abahari uzaba ugenda ugaragoza agake gake ariko iya pere afite n'abakinnyi yaguze ewana ni bihuru mutanga zaki navi wa mugani wawe bigaragara ko wibera iby'uburayi oya n'ibintu ni ese mutanga zaki ikipe ya APR Football Club ntabwo yagurisha abakinnyi kuri highlight abakinnyi abakinnyi agiye kureba hari abagenzuzi bagiye kohereza zabo z'aba scouting zagezeyo ahubwo wende nizo waza kuza gucemanga kurusha uko waza kuvuga ngo urajya kuri iki ikintu gihari umutoza wa APR Football Club APR Muvane kugira namwe mwivane igitutu cyangwa se na wavugisha ukuri bijya hagaragara tumenye ko abakinnyi APR yaguze atari abakinnyi sibyo bayobozi mureke kumubembekereza murumva mureke kumuhuza na media mufate press conference mureke kumuzana yaba abanyamakuru baza kumutaka bya bindi rundi dasa yavuga ati mwaguza abanyamakuru sibyo bamubambarida ibibazo oya kandi aberekana mu kibuga nyine we asobanure byose kuko niwe mutekinisiye sibyo ntabwo dukwiriye kuza hano kumuvugira gusa nawe ataravuga wowe mu byo umaze kubona turi kubitekereza mu byo umaze kubona urumva ibyo wabonye ibyo umaze kubona njyewe sinemeranya na Leonidas uvuga ngo abakinnyi ntakirimo sibyo burya iki nirimo nicyo ujyanye mu kibuga sibyo ukaba muri ko kavuga ati dore ibyo umwanguriye sibyo ntakirimo urumva yego ariko niba wicara ubuyobozi bukakubwira ngo dukine match amikari tugiva muri Sekafa kwavuga ngo mfite icyo ngiye kwigisha abakinnyi banjye nshaka kwiribandaho umutoza niwe wabyanze sibyo
cyangwa umutoza n'ufite ikibazo mutangaza nyine ubwo niwe naze tubwira ngo aze atumubaze niba atari ufite ikibazo cyangwa se abakiri bamuguri atari bo beza barayimu propose arayanga kandi mbikubwira rero ndase nkwereke message mm. Express yari yarabandikiye basaba match amikare urumva aravuga ngo ngiye mfite tactique ngiye kwigisha tuvuye kuri ritimire hejuru turashaka kongera kugira ngo abakinyi mbasubize muri tactique neza ariko ibyo nawe wari wabishyigikiye je nanjye niwe ni we mutekinisi warabishyigikiye ni we mutekinisi nirayo mpamvu ukeneye ko abisobanura ageze ngiye na Faustin twara kubwiye tuti ikizamura fitness y'abakinyi ni match nawe umutoza nawe niba abakinyi ukibacenga niba warabazanye ukavuga ngo ugiye kubigisha ukabukibeshya beshya urumva nawe ni ikibazo urumva leka icyo nikubwira kindi none urumva uyu mutoza akigera muri Tanzania ejo bundi ubwo barangizaga imyitozo urumva afite ibyo yatangaje ariko mutangaza hari icyo rewo ni dasi yakubajije ese aba bakinnyi hari uwo umutoza yaje aziranye nawe bose yahuriye nabo ahangaha yaba aba baramazana kinishi ntabazi ntabwo yarabazi aba bakerema bafite umwanya ba Claude bakageje ntaho yarabazi eh bakageje avuye muri rero avuye muri maziranye n'umutozi ibyo rero ko bo bakina bakageje Lamine Ba yaje agahita akina Ramtu hasanzwe umutoza akamushyira ku ruhande ubwo umutoza hari ibyo agenda akavuga tu urwego mbakeneyeho si rwo muriho nabisobanura bivuge nta kuntu ntabwo bwa mbere yarabivugaga uya amara amezi 9 adakina ngo mbwire ngo naza ngo azajya ku rwego umukeneyeho rw'ikompetisiyo nk'uko ngo kubugiye gukina nayo makipe nka za Simba nize za piramide na zaza mu mugi waba usezeri wenda za mugakina na piramide uko byagenda kose urwego rwe ntabwo ruzaba ruri hejuru nk'urukenewe nk'ikipe ya APR icyo tukemeranyeho niba koko Ramta ari umukinnyi mwiza reka mbyemere ariko se amezi 9 adakina nk'uko twabibonye koko yaba ari umukinnyi ugiye kwifashisha nk'intwaro ruhonyanganda irazi gahonyora Simba igahonyora Azam na Pyramide cyangwa yaba ari intwaro yo kubanza akamara andi mezi 6 yongera yigaruriramo icyizere mwaka icyo nacyo nange nkikubaza mutanga zake yego niba koko ari umukinnyi mwiza reka mbyemere ariko nawe wamaze kubona ko amaze amezi 9 adakina kandi urashaka kugera kure mu marushanwa nyafurika urashaka kwitwara neza wa mukinnyi umaze amezi 9 adakina azaza koko agiye ku rwego rutuma uhatana nayo makipe uyavanemo ubwo uribaza ku migurire Leonidas muri systeme ya Leonidas ngewe icyambere urumva banza kwibaza APR Football Club umwaka ushize hari byinshi washinjaga umugabo witwa inde Thierry Frouche no mu byatumye mutandukana hari iyo mikinishije hari nibyo kutumvikana namwe sibyo muratubwiye ati mugiye gushaka umutoza ushobora kuba mwakwicara mwese mukajya munaganira ku byo ikipe mwese mu bwo mwabiringaniza mubibona sibyo uyu mutoza yaraje koko niba mwarashakisha amakuru ye n'ukuntu abana n'abandi n'ibiki n'ibyo akina kuko na nuzo wagiye na Adil icyo mwamwirukaniye ni ukutumva ibyo mushaka icyo mwashwaniye no gukina iyo mpira idefanda ibyo mushaka ibyo bashaka kuko niwe ba boss itazana ibyo nta wundi boss wabo ni APR hano nuzu ugatuka gukorerwamo mbese none se hano ndasi ariko ndabikubwiye ubuyobozi bugomba kugira inama umutoza we ari nabyo nagitangaza erega ni mago ndonda zano zaza mu rongo wa kiganiro hano ngo wazana ni ndoto yari ukiranye nagita byemere nta ureka kubesha hano boss kugiye ngo ukora gutya ubyo ukoramo igihe cyose boss ni nde na Tanzania nuko umutoza agirwa inama igihe cyose umutoza mutaguranya abakinnyi ngo mujyane Tanzania se bagura abakinnyi abatoza ukamuzanira Tanzania abatoza bagura abakinnyi ukamuzanira abakinnyi amazi mungu ajya kumubwira ngo bakinishe Leonida Chelsea abatoza bagura uyu Real ni yazana Mbappe Real ni yazana Mbappe ngo Perez abone bigenda utari mura mukinishe ndakubaza Carlo Ancelotti azavuga ngo ntago avugisha ntago avugisha Perez ashimwe umukinnyi Perez ashimwe umukinnyi Perez ni uzagira ngo ndakubwira Perez ashimwe umukinnyi ngo Mbappe umukinishe ku icyenda reka ibyo ni ngombwa ngo ariko Perez nabona gatangusa ramubwira ati ndamuguzanye urazica ndakumaza Perez arabwiye ati ndamuguzanye urazica Mbappe na reka azabwira Mbappe akavuga ati ndabona ahantu nyinisha nyinisha nabi n'abafana babo na Perez ubwe ashobora ati wa mwindo tukareba handi Perez ubwe Perez arategeka umutoza akora ibyo Perez arategeka Perez arategeka cyangwa nakwirukana wenda administration imaze iki icyo yabugurije icyo nemera ntabwo umutoza ibingi umutoza Chelsea akoraga Perez Chelsea abona icyo kugira ngo Godwin ngo Dibo ngo yamucije ngo kuri 11 ngo kandi ngo
kuri kabiri ubuyobozi burategeka ibyo ngibyo umutoza ni wubigena ngo umukinnyi nda mukinnyi cyo ni byawe umutoza naga agenda none se ubuyobozi wabuze systeme z'imikino none se kweki kubera iki ikipe nago ayitoza muri kumwe wayitoza uri mu kirere uyitoza uri mu kirere ngo uyu nguyu ubwo nta gikipe abayegereye none se bayitoza uri mu kirere uyu mukinisha ku 10 ngo ntabwo bitewe naho babona za kuvitinga twari umusaruro iyo ni inama y'abatoza amafaranga yawe umuntu niwe umukoresha nawe ntago wazanya ari nyodotiriyare yawe hano itari ku buryo umuntu urango mu butaje birukanye ubuyobozi bwa Guardiola banze umbwire Guardiola mwicuroje bamwirukanye iki muri Bayern oya banze dusubize oya buretse tubwire Guardiola mwirukanye iki abayobozi bashobora kukubwira bati banze dusubize Guardiola mwirukanye iki wereka kuryo umuntu wawe nanjye wambajije ariko ntago wambwira banze umusubize ariko mukinisha oya banze uvuke buretse rwo ndasaba banze avuge mutangaza oya namwe yambajije ndamusubiza abayobozi bashobora guforusa umutoza byo ngo akinishe umukinnyi yego ariko ntago kumbwira ngo mukinishe kuri 11 oya ibyo byo ntibibaho ubwo bafata umwataka wakongera kuri gatatu nkabyemera ibyo ntibibaho umuyobozi akabyemera none se Leonida umutoza tuvuge niba Lamine Ba ari umukinnyi ubuyobozi bwagiye kugura bwamurebye bwarohereje abantu bazi ngo ni umukinnyi ukina ku 10 sibyo wowe uri umutoza ugize gutyo urabivanze umujyanye kuri 11 kandi ibyo bintu buretse gato n'abarebyi n'abakunzi b'umupira w'amaguru bakareba bakavuga bati ibi bintu ntabwo ari byo pe umutoza ubuyobozi niba ushaka kumugira inama ati umukinnyi wamusubije mu mwanya wiwe uri favori kuri we akinamo ari komfortable atanga umusaruro umutoza niwe uzi ngo uyu mukinnyi nibibaho ibyo niba bena baho biba mu Rwanda gusa keretse niba ari mu Rwanda rwa ntago biba mu Rwanda gye nakubajije umukinnyi niba akina kuri 11 Shafi Shafi muri Bayern Munich ujye ubura uzabona abakinnyi baba ari 11 Bayern ne yirukana iki urumva wari kwandika dasika kuvuga wenyine ibyo cyaho ushaka gusobanura wenyine Bayern Munich yirukana iki Guardiola Guardiola ubuyobozi bw'ikipe ya Bayern Munich bwashatse ko kina ibintu arabyanga ahita avuga to kugira ngo nyine ibyo ubuyobozi bushaka ngenda ibyo ngo ngende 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 ngo barasaba ko roze mbi icyo nemenye barishari bashobora guforusa ta guforusa bashobora guforusa ikipe ni yabo bashobora guforusa agakinisha umukinnyi runaka ariko kumubwira ngo ya ngo twabibonye ngo mukinishe kuri gatatu ngo niho ibyo ntaho byabaye none dasi shafe agusubije ngo urabyibuka shafe agusubije ngo ikibanza ugisubize ariko urabyibuka ngo uzakurya he guhindura ariko ururimi rwawe icyo gihe cyakora ibitekerezo byawe reka twibukiranye ni inama bamugira si itegeko ariko nawe byanze baramubwira ati dutandukane reka twibukiranye kuri Thierry Froge baramuretse ariko akina ibiki baramubwiye bati aravuga ati rero babakinnyi banyu mushaka nabazanye ntabwo ubyibuka Faustini nabazanye noneho muze kuza ku kibuga babakinnyi banyu mugira uze gute batsinze Lyon Sports yabazanye ariko ntawamubwiye uyu nguyu ngo akina ahango yahengetse nde yahengetse nde abikora we uko yahengetse nde uretse ko dusa n'abanavuye mu murongo turimo wacu turibaza mutangazaje aba bakinnyi nicyo rero nidasi yakubaje nitunajye kure oya jewe kino aba bakinnyi umutoza adakinisha ni urwanga banga jewe cyo nicyo rero nidasi namaje nkamubwira ngo ukinisha Ramazani icyo nicyo yasanze hano mu Rwanda abanda basize ibyo kuka jeje yabonye umwanya ubanzamo hadakina nzotanga ko yahise abona ko Dauda afitingamo akamubanza Real Madrid nago yaguze Hazard bamwaye iminota inganite kujya berekane ko Hazard afite umusaruro oya banza uvugire ngunyu hano oya wereka wore ndasi reka gufata umutima wawe murambike mu kigo wa mukino nawe nyine nawe yarafropi nyine abakinnyi bari flopi abakinnyi bari flopi nyine abakinnyi bari flopi sibyo batereke mu kibuga umuntu wese avuga ati koko abatereka mu kubyo kubatereka munsi ibyo wabibwira umutoza ushaka intsinzi cyangwa se ari abatsinzi iyo ntsinzi Fosse ndakubaza iyo ntsinzi maze kurya ibitego bibiri arabatereka intsinzi maze kurya ibitego bibiri arabatereka nta kintu kiramira mu minota 60 wari umaze kurya ibitego bibiri usigaje minota 30 yo gukosora urumva nta n'ikindi kiramira niba ushaka kurya bine n'intsinzwi n'intsinzwi bajyamo se bangahe batubwiye ko icyo bakoresheje ariko runini bangahe
Bangaye nyine sanzubare abashyira marje birindwe ariko ubashyira arabashyiramo se oya ndabaza arabashyiramo uje muri umuwinga arabashyiramo ni kadahumeka kadahumeka ashyira ngo zirinde mu muceri arabashyiramo kadahumeka wowe wowe watangira n'urico coroza uvuga ngo abakinyi kwe cyutabashyira mu kibuga ntakigenda muri se kafaza naramutanga passe sibyo tuzana n'uwo Johnson kidebere uzana n'uwo Swane muri defense iyo minota 30 urumva nkuko ubushize barayimuhaye muri nuzamaze kugira ikibazo umunota 70 uwitwa Yunus amaze kugira ikibazo urinda ugera iyo minota 50 yakirie ni iyo minota tegeza guteza ikibazo ariko ariko ashobora ko yaravuze ati rero ngewe nubwo naza na Swane ntago ari umunota 30 umunota 30 wari igitegure uni dance sibyo ku munota 30 nta kindi kintu uramira bose barambikemo urumva uvuga ngo utangaza abarambike mari cy'abirindwe arye birindwe ko yatsinzwe n'ubundi ko tuvuga ko yatsinzwe ariko bibiri nta kibazo ukuntu bibarika ko tuvuga ko yatsinzwe birindwe baba kitumenye ko batazi batazi umupira nabo bakugize umuto oya njewe nakubwiye ngo n'urugero nuko ari ukuntu yabo nidasi nuko ari umuzungu uri bukuvugira yabo ari umunyarwanda nk'amashami utabashizemo ubu ni mugusakuza ubu bakugize umuto yabo ari umunyarwanda umashami baciwe myenda bakugize umuto aba ari bukumwata cyangwa kugira cy'indege wagira fast choice wowe ronidasi na mutozo ubaho utagira fast choice choice yewe rero niba mutangaza ari wowe ari choice rero niyo wundi ni second choice choice ya buretse buretse urubumbe buretse gato choice yo nayanze leo ni dasi gusaba ko umutoza bakinisha ni iby nyine ni byifuzo n'abarebyo umupira babati tureba bakini ariko se nibiye umutoza yicaye choice rero yewe tano choice yape nabwiye ngo sibyo niyo na mpamvu nakubwiye ngo bave mu kabati ubwabo bareka kujya kuri pressure umutoza z'imbere ya media aretse kujanjagirwa leo ni dasi ibazo yibaza aha abimubambaride sibyo ubuse no uya leo ni dasi ibazo wibaza aha ubimubambaride uza noneho ubwire umunyarwanda ati umutoza yatubwiye ibi nibi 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 urabyemera noneho mutangaza reka nzanirindi kosa rero niba mutangiye kwijujutira ko uyu mutoza adakora naze nkuko Fulosha yabikubwiraga twongere twibuke ko bamuhaye imyaka itatu iri ni ikosa nanone imyaka ibiri ishobora kongerwa imyaka ibiri ishobora kongerwa kandi nizere ko batakoze kuroze idafite amasezerano kuroze ituma bamusezerera umwanya batakubihaye se nigende wenda bamuhaye amezi atatu wenda none se ntabwo ntagira mukuroze uya tsabaye umuzungu kuru none sima mama kuroze vuga ngo nitura ngo tumvikanye kuri iri nari ndikuru na umuzungu wahise nyikwa ah yo sporo yari fite umutaza bamuseze ariko kuroze vuga Faustin ariko kuroze sicyo kibazo n'ubwo tsatangaza ikipe zahora muri ibyo niyo mabuzi ariko bamubwire bicare sibyo niba nawe ano ikibazo cyo kugira mutangaza ibivuga bya press conference discuri uyu mutoza nimwe nibure na cyahinduka ariko ahitabona amaso yanjye mutangaza ahitabona icyo mutekereza niba mubwire azakubwira ngo abona kinishije nibo bahagaze neza oya ariko uzakimenya uzamenya icyo tekereza no muri filosofi nibamwirukane basigatiye iri hitimana niwo bazakoreramo amubwire rero hitimana nitwe twakubwira reka tukugire igikoresho ayobozi ba APR ikipe ni yanyu ikipe ni yanyu mutegeke umutoza umutoza nagomba kuya hejuru ariko umutoza gute mutanga siko bireye mu Rwanda rero wabisubije ko kwagira byanze akagenda yego none ndagende nabyanga agende ikipe ni yabo ageze siko icyo kibazo nyine cyapfuye ageze agende ku mategeko y'abatoza b'abayobozi nabyanga ndafite handa cyane bareke ikibuga umutoza nabyanga nakubwiye ngo nabyanga kugiye nabyanga ibyo bamubwiye sibyo arasezera ariko se nabyemera aragenda ku byo bayobozi batoza ibyo bya monastire monastire yawe monastire yawe bitandukanye n'imfira aho hano si wowe watubwiraga ngo afite experience none se aka kanya ariko yaraje aravuga ati rero ariko ntabwo yarahagaze neza nyine ntabwo yaze bamubwiye ngo impamvu oya buretse gato simba impamvu birukanye Robertinho yaramaze gukubitwa bitanu banabona naho ikipe igana ejo nabihengeka kuri police super cup akarya bya bindi na pressione amaze gukora ejo bundi oya nyine bazubwiye nyine icyo kintu ari ikibazo abantu ejo arakina na azamu ejo bundi mwirukanye utwaye igikombe mutangaza wahora muri ibyo ibyo ntacyo ngo umutoza ibyo ntacyo bivuze ibyo ntacyo bivuze urumva umuntu ntaramara umutoza ndasendeka kuvuga ngo iki we yakabaye ari we ntabwo uba kusenya ntabwo jye bimbwiye icyo bintu ntabwo umutoza natakumva oya so ubwiye ngo ufite proje ngo umutoza ashaka
urashaka gusanga proje umutoza arababeshye muri proje yababwiye yahise yihindura mutwe ahubwo se ikibazo mutangaza ku cyapa rafusayo itemera kuyaguza abakinnyi bari kuri level yo hasi babashize mu kibuga kandi ababona mu myitozo arabashiriramo icyo babona ko bari hasi ese ubundi mbere yo kugura abakinnyi imyitozo ntabwo ari match mbere yo kugura abakinnyi imyitozo si match ese wagira imyitozo mibi ukagira performance ya kandi mu kibuga imyitozo n'abatereke muri match babatuki umupiri sugezeho nago kibeshye Ubu mutangaza imyitozo barakubaza mwigeze ko mu rugero rwa mikoro bari abataka bareyo saba nta kigenda mwigeze ko mu rugero rwa abataka reyo yabahayiki gato ndende kubyo umutekinisi Robertinho wowe buretse Robertinho buretse gato ibyo turi kubatoza umva ratamutangaza Robertinho yabyivugiye yababonye mu myitozo harwa yababonye muri match ni mu myitozo n'undi nabivuge nka Robertinho nabivuge nabivuge abantu ya nabivuge abivuga avuze nihe kuvuga se none tase nyuma nakubwiye bamukuzanira bikubwire abiyembwire se ubu se match ko yarangiye ni hari abanyamakuru babiri ndakubaza ko batajye bakumubaza Nicyo nakubwiye ngo baguze abanyamakuru bashaka guhisha ibintu ni mutoza bivuga nabivuga kuri mikoro yabivuze kuri mikoro urumva Faustinho keretse niba mutangazaje warariye intumva intumva zawe zihe intumva zihe yabivuze Robertinho ko bivuze oya Robertinho ko bivuze nisha ukaba utumva ko bashoboye badashoboye waba ari wowe utumva ko kwashimaga mutebi kwa mushimaga ninde mutebi atoza isige mutebi hey mushima se kwa mushi ngavuga ngo bakibaye ndayimo ko oya cyo oya mureka kurya umunwa ni wowe uvuze ngo yavugishije ukuri bavuze ngo bakibaye isigare bagera niko kozi mu kibuga oya banze usubize icyo n'uyu navugisha ukuri n'umusungu kutavuga ntabwo ari mu press conference oya kuri sport kuvuga namubaza byo nta kibazo nyina shaka kutazakwepa akukwepa icyo nkubwira akukwepa oya na Thierry Froese se niyamwe n'ambere ya match n'ambere ya match ya sport ya sport Froese ko yavuze atabakinya perfect mbere yuko ahura na match kumanya ntacyo bazagezaho Ronaldo super coupe ni ingi ya champion y'imikino urumva natangaze avuge ibyo abonye bakinye be mu byumweru bitatabamara urumva niba madusi muri seka batsize ibitego biri niba utamubanjemo urumva none se utekereza ko umutoza atari wowe wabonye iyo pase uwo mutangaza pase yanje tsinze niba wishimiye gukubitwa bibiri afite abakinnyi bakaze urumva iyo pase Ramti yatanze warayibonye kurusha umutoza ku buryo atumva ko umutoza ari wowe wamugirira akamaro urumva urusha ubumenyi umutoza kibazo gikomeye ni mureke rero mwabantu nushaka kuvuga wenyine nakwihoreye uvuge ngo nanjye njye kuvuga uravuga tugende duhanganya ntacyo bitwaye ntacyo abanza avuga ibyo ashaka birangiye oya nta nibindi nibyo niyo mbere nababwiye nti nigihe muze kukijera kuko dukeneye kunyuza nibindi bitoroshe mu yandi mukiri oya turayisozaho saa 5 zuzuye tujya kwamamaza nta kibazo turabikeneye ariko njye icyo mvuga ni kimwe impamvu umutoza adakinisha bariya bakinnyi nuko nta bushobozi babonamo hanyuma impamvu abandi baforusa ko abakinisha nuko bashaka kwigura no kwerekana ko baguze bwa ariko ntabwo ndi kuvuga mutangazaji ndi kuvuga babaguze nyine cyane ababaguze baravuga bati umutoza mujya atari gukinisha aba bantu ni twebwe turaho turi gukorwa n'isoni biragaragara ko twakoze akazi ka nta kigenda ubwo rero ibyo mutangazaji ari kuvuga ngo umutoza niyumvira ubuyobozi n'ubundi yumvira ubuyobozi kuko yitabira imyitozo yubahiriza amategeko y'ikipe ariko ntabwo ubuyobozi bugomba kumwinjirira mu kazi ko kugira abakinnyi apanga ku myanya runaka abayobozi babona bivanga se nta gitekerezo bamu babo avanga icyo nanga ni itegeko avanga iki ashobora kubona hari abakinnyi adashaka gukinisha bakimu ariko ni babamutegeka n'ubundi barakimuha n'ubundi barakimu ariko ntibamutegeka ngo kinisha abangaba ko tubona wenda se turi gutsindwa cyane urakora iki ko tubona ku ruhande runuru bari kunyuraho ariko ntabwo ntarega nta nubwo biratugera none se twavuga ngo bari gutsindwa cyane ese ubundi nanjye ndakubaza ko abandi babafite ibyamwe twavugaga bafite directeur sportif w'ikipe ubundi ninde uri bubimubaze cyamani ni wige buje kuvuga ngo kinisha uyu n'uyu n'uyu keretse niba umbwiye uti ni bashyiraho umwanya wa director sportif muri ape w'umutekinisiye cyangwa se director technique umenya nawe nta n'uwo bagira aba ari wujya kuganira n'uwo mutoza bareba icyo bakora ariko ubundi ntabwo cyamani ari mu mwanya ntabwo vice cyamani ari mu mwanya wo kujya kubwira umutoza ngo shyiramo uyu mukinnyi cyangwa se mukinisha kuri uyu mwanya ibyo never uravuga uti ibyo bibaye byaba ari byo mu Rwanda byaba ari agahuma munwa byaba ari ubudasa bw'u Rwanda mu mupira w'amaguru w'u Rwanda igihari njyewe w'umukinnyi kuri iyi si umupira ugezeho uyu munsi wa none umukinnyi muzima umubonera ku myitozo si mu kibuga
umunsi umwe cyangwa ibiri n'umukinnyi mu myitozo, umutoza w'umutekinisiye yamaze kubona ati umukinnyi aragenda cyangwa ntagenda, ntabwo bigusaba amamatche menshi. Kuba rero abona abakinnyi bamuzaniye kugeza aka kanya, kubera ko Sekafa imikino yabaye si mike n'imyinshi, kongeraho ni game ejo bundi ya Simba uri ku mukinnyi n'ubu ukaba utaragira igitekerezo cyo kumubanza mu mutangazaji uwo mukinnyi wamubonye. Ndajya kuvuga ibyo wamubonye, oya namaze kubona ko ibintu by'iburayi mujya mwogeza simbizi ukuntu mbigenza, urumva biragiye bica no mu mutwe. Witwa Kunagwero, Kunagwero muba kuva mushinje, Kunagwero bamushinjaga iki Guardiola ngari de bica no mu mutwe, yamushinjaga iki, bamushinjaga iki Guardiola? Kunagwero si umukinnyi w'imyitozo, n'imyitozo ari umunebwe adakora, ariko Kunagwero ukamubona muri match, sibyo? Hari abakinnyi bashobora kuza mu myitozo ntibakwereke ubuhanga bwa Kunagwero, si umukinnyi w'umunebwe mu myitozo, icyo kintu uzakibaza kugeza niyo musa rwaye umutima, icyo nemera rata kugeza niyo musa rwaye umutima ajya gufasha. Hari abakinnyi bitwa ba match, hari umukinnyi wo kwereka mu myitozo ukagira ngo ukanamubona ngo abakinnyi nabo ibyo bintu nibyakanye nabaho, nta mukinnyi udakora imyitozo neza wapakomenga match neza, nabaho ibyo bintu nibyafurika, ntabwo umutoza yabona umukinnyi wiworere n'iburayi bibiyo. Jona Bimi kerejo bo ndaherutse gutangaza Atedeni Hazari n'umukinnyi utarakoraga n'imyitozo ukabona nake, ariko yagera muri match akabatsindira hatri, niba ari igikombe cya shampiyona Barcelona bazagitwara, baharamazani bagitwara, n'abandi bose bagitwara nk'uko Aperi yagitwaye, ariko Aperi twifuze yo kugera mu matsinda, yo gushaka kugera mu matsinda nk'uko bamara nyinshifuzo, mwimbwira ngo nta gikuba cyacitse kuko intego bafite niyo kugera mu matsinda. Simba se bigaragara ko byagorana, Simba ni aruhita atsinda, Simba ni ikipe ikomeye. Uri yagangwa yavahe yasubije yakoresheje kwabiranya reka kwabiranya wangwe musubiza subiza reka kuvuga ngo hit subiza ni subiza arahirira azi katsinda Simba mwira ziko arahirira tsinda Simba mutabara utatsinda Simba ngewe ikibazo twariho mu gisimbo Aperi uremera kuri muri proje kwabakinyi bashya badakina nicyo twibazaga ibyo rero byo kwibaza bose se saba Aperi naho bundi bose n'abantu ariko abashya nibo bakenye ore harakintu ushoboye cyangwa se n'ubuyobozi bushaka none badashoboye baguzwe none ariko arabasaba ngo abashya nibo bashoboye ngo bakwiye kugaguzwa oya urimo arabaza abashya tukabyibaza ukabyanga rero ni dabakinyi imikino ingahe oya arimo arabaza imyinshi ni myinshi reka nkubaze none dubwaho se wikaye ukavuga ngo mugadamu ntabwo yemeranywa n'abamurekuye tunamwa ntamanya yabonye ko bivugaga ko bivugaga Dawuda kwabanzamo hakabanzamo ahagaze neza nabande jo neza bundi bazagenda foste ugende ku maranga mutima Aaron Das uramo mutima namaranga mutima namaranga mutima namaranga mutima ari musambo bwawe urumva umuzaga bwo kuzagura umunwa barakubaza ngo Simba ni tatsindi wabo ngo eh wabanze ugasubiza eh umusambo bwanje ndi Jado na Kadafi nakazi kabo kubagura none se mutaza basema kibugura wabamagana ukaba uri kubiguraho bigura se bigura abana hano hano abana bahari bamaye mikorongo bambwigureho bigureho iki barabonye kuwa gatandatu bamaze babonye mu kibuga babonye bamaze babonye mu kibuga babonye mu kibuga abari basanzwe bari kwa Aperi nawe bivane mu mutwe ibyo wabyukanye mu gitondo uje kubeshya abantu abakinnyi bagiye mu kibuga reka ubyukuze kubeshya abantu niba kubaza ikibazo urya umunwa ko batagiyemo kandi baro ntabwo bagiye mu kibuga nyine bibaza umutoza bari bazagewe none se Aperi yabazanye gupakira ntabwo umutoza yabashyira mu kibuga wavuga ngo kwe Aperi abaswa bawe bazanye abatoza n'abakinnyi arabaswa kwe cyabashyira mu kibuga abantu bakabona muzima umutoza ni muzima wamubonye ari muzima nuko nyine se bamuzanye batamwizi none n'abakinnyi babazanye babizeye rero babazanye babizeye ubwo rero ntabwo niba batarizerana ubwo niba batarizerana abayobozi bagomba kubahuza nicyo nyine musaba abayobozi muhuze abo bantu mwanzanye mwizeranye babahuze gute none se batabahuza ninde bosi w'abandi bosi wabo bose ninde bosi wabo ninde bosi wabo ninde umutoza bajyana mu myitozo bosi wabo ninde bosi wabo ninde umutoza bajyana mu myitozo agasanzwe nababwire nababwire abayobozi rero musubiye ku isoko mugura abandi nibakora imyitozo nababwire bosi nta nubwo twavuga ngo abakinnyi Aperi yaguze ntibashoboye none dabwo
Lamptey ibyo mutangaza ajya kubwira ukanze ko Lamine ba igahagurutse nivuguruza gute mukanye muti barashoboye yabonetse nibashoboye cyane navuze ngo nibashoboye ariko yabivuga ni wowe ni wowe ariko ni wasafi wowe na safi kuba batagaragara mu kibuga Lamptey n'umukinyi werekanye ko tushya baro arayifite sibyo tushya baro arayifite rwo nibyo byatushya baro ibyo byatushya baro sibyo dukeneye Lamine ba tushya baro si cyane wowe hari ibyo ari kubaka ariko n'ubuyobozi bukeneye kumugira inama ukavuga buti none da just injaje ngo mukinyo mu muswa muri match zingara abahuwe mwanya kanya niba tababonye mu myitozo bari ku rwego n'imyitozo na match biratandukanye banye ibyo bintu bidahura se ibyo bintu no gutanga sako kwanzuka mu chevu chevu ko chevu ni myitozo irashaka kureba iki irashaka gukina oya irashaka kureba mu kinyi oya irashaka kureba mu kinyi mwiza yagumana oya Kiba cyo biri gukoresha byitozo. Cyangwa muvuga pere tuyireke tujye muri kiyo. Oya ni wowe uyireke cyo urayireke turayireke. Mwira tujye muri kiyo. Zamura abapibulise twigende. Ibyo nta kibazo. Ariko nyine apere reka tuyitegereze kwa gatandatu muri Super Coupe. Turebe ku rwego rw'u Rwanda nabwo ukwihagaze. Aha tuvuye ku rwego mpuzamahanga. Oya na na uteke ku rwego mpuzamahanga ku rwego rw'u Rwanda. Kwari wo mukino wa mbere zabikinye ho bihagaze bite bajye bafata urugendo bagende bakine nkuko nyine ziza Simba na zamuzari zivuye muri biri abihugu zigende zitureyo cyane cyane byumwe ari ku kipe ya Perio ifite nubwo bushobozi igende kimwe n'amakipe akomeye si muri Tanzania gusa ikine wo ndige no muri zo za Maroc ibe yajya yo nkuko bavuga ko bafatanye ubufatanye na za Farira ba cyangwa bagende bazirebe banabugire ibyo byose bizatuma igihe kimwe bazaba bafite experience bakaba bakina muri aya marushanwa mpuzamahanga bakaba bayagera kure ho bifuza ahubwo rero no gutegura match ya police tu rwose aperi nibyo ngibyo twaba tuyivuzeho ariko abafana baribaza bati mutoza bimeze bice ubwo nawe agiye gutyaza cyangwa se intwaro byanashoboka ko yari yazihisha zamu wenda niko barimo kwitwaza bamwe